nishimiye kureba musaza wanjye areba uwo tugiye kwakira mu muryango ibyo twiteguye nuko yabona yesu agashya rero hano nuko he's a man of innovative ni ibintu byihariye ni bisanzwe ko abantu baproposa ariko ibintu yakoze ahantu batuzanye harihariye na agashya namwifuriza ni byiza no gutera imbere n'urukundo ku bantu kandi asanzwe anarugira akantu namubwira ni uko mwigiraho byinshi kandi ari mu bantu mfata nka role model wanjye agomba kubimenya kandi muha respect arabizi amazina yanjye banyita Eric andi umuvandimwe wa Saba murumuna ubwo bwa mbere nari mbonye umusore nk'uyu nguyu wakorera umukobwa we siripurize akamutegura ahantu hameze nk'aha ndi kubona ni ahantu hari uburanga hatangaje kureba muri rusange yego ntegereje kureba uyu munsi we ukuntu aza kwitwara n'umugeni yaduteguriye kandi nkamwifuriza ibyiza byose na mukuru wanjye ubwanjye niteguye kubona ibyishimo ibyo ari byo byose kubera ko ntabwo waza ahantu heza nk'aha ngaha uje ku cyatsi atuye ibyo ari byo byose hari ibyishimo icyo namubwira ngo nakomereze aho kabisa gukusanya abantu nk'aba ngaba akabakusanyiriza ahantu heza nk'aha ngaha nakomereza umutima mwiza mwifuriye ku imana kumuha amahoro no kumufasha mu nzira zindi ateganya niteguye kubona ibintu bishyashya bishimishije cyane ndabona birenze bwa mbere mfite ku mutima ari so creative cyane birarenze ikindi ni amahirwe mu rugendo rushyashya agiye gutangira n'umugisha abato tuziranye kuva 2009 ikintu namubwira ni uko ni urugendo rwiza kandi birashimishije biranejeje ni ibintu byadushimishije abitubwira kandi dusanzwe tubizi ko ari inshuti bakundana ariko kuba yarifuje uyu munsi kumutwereka akanadushyiramo nk'inshuti ze hari ikintu natwe bitwereka ko turi abantu be ba hafi tumwifuriza ishya n'ihirwe mu rugendo ateganya kuba agiye gutangira niba ntambwe ati uku kuntu arenze akomeze arenzeho pe kuko biratangaje ahantu twarahize ariko nkanjye nibwo nakandagira aha ngaha urumva ko ni ibintu abakoze bitangaje kabisa How would you feel?
Nakoze kubana natwe sheri wanje afite abahanzi babiri akunda muri iki gihe ubanza ni bisanzwe yitwa Nyanshiski ntabwo yabashije kuza wenda mu gutahazaza yego niba nanjye ndaza kumusimbura ariko mu banyarwanda bagezweho musanzwe muzi ku ndirimbo nk'izi zijyanye n'ibi ngibi ivana arabanza ivana impano ngira ngo muramuzi ubwo rero iriya ndirimbo mwarimo uri kumva muri background yari nari mugoroba ngira ngo mwayibonye akaba na postinze yantumiye ahantu yari ari kugira ngo mbanze atange akapera ku bashyitsi bagomba kutugendera uyu munsi ubwo rero umuhanzi wiwe arahari ntago uyu munsi ari gukora playback aradukinira live Ivani hari umuntu uhura akurutira abandi akaguha umwanya akagutega amatwi yaguha urukundo bikaguha umutuzo yamara kugenda ugasigara ubabaye hari umuntu umuhuza bikaba nk'ubufindo byaba amahire mukibanira akagusubiza ibusore uko nguko niko waje mu buzima bwanjye imyifatire n'imicura bihindura kuko waya agaciro amaranga mutima yanjye baby kibarika ibyo ngukundira tubari imbere wasogongeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira
dore ngimeta yamyurukundo nena usukundia baby woman neivanka abandi batazi ariko ndabaje gushimira kubanza gushimira amakuple yabashije kuboneka hanga uyu munsi natwiyere ndabanza couple y'umuryango wa Frank Ndahimana hamwe na Fofo ndumva bari hari ya wenda babareba hari hakuje tubashimire cyane ni couple dukunda cyane cyane uya ni sister rwose badushyigikira batuba hafi mu bintu nk'ibi ngiye bwa kabiri tubaza gushimira couple ya Saidi na Janet cyane nayo yabashije kubana natwe uyu munsi eh nazaina zaina janati adija ni umuryango umwe indi ku prince yungukiramo hari hari hanze hanze izindi ntabwo ziraza reka nkurikizeho nihangane gatoya ntabwo nabura gushimira abantu twagiye
nahoze mbwira Sheri ngo twakoze VUP uyu muhanda wari mubi cyane ubwo ndabize wabagoye ariko hakozwe akazi karini cyane kugira ngo bigende kuri ariko byari impamvu yo kugira ngo ibintu bibi ubwo rero naza gushimira harimo Lydia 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 harimo Lydia aracyari mu kazi Lydia nuriya uriya ni Lydia harimo na Jemima hano hano dore Jemima ni nguyu agakurikiraho pasi pasi nura musore aba bantu batubaye hafi koko mu bintu byose twakoraga hangaha kuzanga muri transport twagenaga modoka yera musore fuel yiwe kuzamuka hangaha bari aba bose mbabwiye batakaze kabo ni inkunga ikomeye cyane nanone kandi nongeye gushimira familia turutse mu Ruhengeri familia turutse mu Ruhengeri harimo Ronaldo Ronaldo ni musore niwe Winner Ronaldo niwe ukurikira Sheri ahagakurikiraho uyu mukobwa yitwa Vanessa yo yani Vanessa cyane ko takibana mu Ruhengeri cyane ahubwo yibera ku Gisenyi yaje hangare yo kubira yari siri please harakurikiraho Aisha Aisha nayo ni inshuti ya hafi na Sheri harakurikiraho Jolie Twin wa Sheri wanje nuriya bamwita na Twin uko baragenda mu gihe cyose sinabona nana gushimira famiye yanjye yambaye hafi kugira ngo insupporting nubwo umukecuru ataraha ngaha ibi ni birori byacu hakurikiraho ibyabo birumvikana yuko ari na hafi igihe nikiza tuzabamenyesha nanone rero my sister ahagarira abandi ba sister bakuru batabashije kuboneka ahangaha ariko nabo babigizemo uruhare Meya ahagarariye abantu bose dusengana muri Muhima English Sabbath School. Ni uyu nguyu yitwa inde? Muhima English Sabbath School. Ari uyu musore Sabbath. Yes. Nanone ntitwabasha kugenda tudashimiye danke ufite umwana ariko akaba yamusize na madamu urusimbura madamu mbonera rero nshimire buri muntu wese ntabashije kuvuga bitewe n'umwanya dufite ariko cyane cyane Fizo Ejeni abantu bagiye baturuka muri Family Alliance ni umuryango mukuru wundi mugari tubamo babashije kuboneka ahangaha rero nabo Fizo abonye candidate kuri groupe Berize, Karenzi, Diane, ma petite sœur, wabashije kuboneka ngaho kobwa, Akariza, Jardine, Alice, n'abandi. Ndabona bwije ariko twari twateganyije ibyo kurya hariya. Na Bobo. Reka tubikoreho Bobo. Na Bobo. Hari Bobo, hari Elike, hari Elense. N'abavandimwe wanjye bari muri protocole. Ubwo rero mumfashe. Mufashe biri abantu duteguriye birishyuwe tubikonsome tuvanga tubimaze kandi mwakoze kubana natwe after party yacu igiye gukomereza muri the governor
byari ngombwa kugira ngo umuntu wese ahita amahe agomba kujyana umukunzi we niyo nahisemo kumuzana ahangana ubwo rero bwije aronke ikingenzi nuko she said yes yes hanyuma uyu munsi wari umunsi wawe w'amavuko aho twari twiteguye ko umukobwa ari uri bugutungure hanyuma wo mutanga kumutungura ese wabyakiriye gute wowe niki wari wamuteguriye kuri uyu munsi umaze kubona baje bagupfusa igitambaro mu maso nzi byantunguye kuko yambwiye ngo tugiye muri after party ya bidi ko mu gitondo twarahantu twari twagiye nyine ubwo nyine byantunguye nyine ntabwo narindi kubyumva nta iyo gahunda numva ko bizaba kera bitaro buvuba mukira nk'umuntu ushimutwe cyo namubwira nuko mukunda nge ntago mbikora se nanjye ngukunda cyane ngukunda cyane Nakarimbo kumuhanzi witwa Nyashiski umunyakenya ariko aravuga ngo ukosabona ute malaika na mabawa yao ute wana kwiga windu mama yao wewe nachagua sisemi nao sisemi ho baby uko sawa na yavuga ko ariwe nahisemo niyo mpamvu rero nagomba kwirimba uyu munsi yego hanyuma rero murakoze cyane ka tubifurize happy birthday thank you tubibutse ko turi muri party ya engagement ya Sabbath uyu nawe numwe mu batumiwe amakuru yawe beautiful amakuru yanjye ni meza yego hanyuma atagiye twibwira ukatubwira no kwabonye uyu munsi banyita Gerardine ndi umunisi wa Sabbath wakoze engagement umunsi w'amateka kuri famiye yacu twishimiye kugira umukazana nka Julie turamukunda cyane byari byiza hanyuma se wowe waba uri engaged waba warabaye waba wigiyemo iki se cyangwa niyo nama wagira abasore bandi nabo bifuze gukora nk'ibyo Sabbath yakoze inama nabagira iyi ni a memorable date ni ikimenyetso kandi cy'urukundo you know and nibyo byose bikurikira so nabashishikariza kubikora more often bakabikorera abakunzi babo katugushimira cyane Julien have a birthday miriwe neza mumeze mute mbatuje rero kubabaza se mwatumiwe namwe tubasanze ahangaha ariko yaje kuvumba mubyanye nzete mwaba mwatumiwe cyangwa mwaje kuvumba twaratumiwe mwaratumiwe se uyu munsi mwawakire gute mumeze gute turishimye cyane mugire icyo mwabwira mugenzi wanyu amahirwe masa amahirwe masa mu rugendo atangiye hanyuma se hano turabona abasore mwebwe nta kintu mwaba oye nange nange ndavana mubonye twishimye cyane Sabasi yatuzanye ku ivi iri vi ryadushimishije pe aha ni ukwiyita izina ntabwo azongera kwita uko yitwaga hizi yitwa ku ivi aha ni sawa cyane mwashakira ibirori byinshi murakoze cyane reka twegere hano na ba mucoma mucoma have wigenda wigenda bimeze bite sawa biragenda biracamo uyu munsi se urabona gute wose uyu munsi ni mwiza kabisa hariya muri service ibintu bimeze neza bimeze neza wadutuganyirije iki hari yo burusheti ryoshye ya zingaro ikira uko turashima imana yuko byagenze neza tukaba tugeze ku musozi witiriwe Ivi Sabas na kandi kazina kitwa VUP twitiriye umukobwa wacu rero twishimye cyane twishimanye nawe kandi tubifurije ishya n'ihirwe twitegura kureba n'ibyiza byinshi baduteguri Imana ibahe umugisha cyane mumeze mute se uyu munsi mwabakiriye gute ibirori mwabibonye gute cyase bonye neza pe twishimye twishimye umusaza wacu ko yene njya TV like for you I'm happy for him yeah ngira jambo mugira pense rimwe ngati mu muryango ya pese cyo namubwira no like nyine no kumukunda for real nyine akamba hafi akamba nyine umugore mwiza yeah like for real yeah